Neza abavandimwe bakunzi ba Umenya CCTV, murakaza neza ku Umenya CCTV. Turi kumwe na Francis nk'uko bisanzwe, turi kureba ibijyanye n'isomo ritandukanye tugiye kwiga ako kanya. Nk'uko muri kureba rero, ni ibibazo tugiye kukwereka: uburyo wakorera certificate, uko wabasha kubona certificate mpuzamahanga, uburyo wabasha kubonamo ikizamini, ibisubizo byawe, uburyo wabikoramo, kwerekana tekinike bakoresha bakora ikizamini. Murakaza neza, murakarama rero, mukomeze mukore subscribe, mukore share, mukore like, mukore comment, mukore ishoboka byose kugira ngo tubashe kugira ngo tugendanye, tubashe kujya tunguka ubumenyi butandukanye mu bijyanye n'ikoranabuhanga. Hano rero dufite dokima cyangwa yenda tugiye kwerekamo akavideo koroshye k'ibibazo bigera kuri 36 nk'uko muri kubireba hano hejuru. Ibibazo 36 tugenda tureba uko kimwe. Iki ni ikibazo cya mbere, bakubwira ngo open the workbook reading from seed. Ni ngombwa ngo iyi ni hard disk yabo baguha iriho inuze Excel ngiyi, kugira ngo ugende uyifungure. Werekana inzira rero ucamo kugira ngo uze kuyifungura. Iki ni ikibazo cya mbere. Ikibazo cya mbere kimaze gusubizwa, ukagihitamo ukayifungura nyine. Ikibazo cya kabiri gitakiza abantu kuvuga ngo urazominga zoom de fact worksheet kuri 95 kugira ngo izuminge, urazominga muri Excel, izuminge kugira ngo ubashe gukomeza kugira. Tubikomeje ibindi bibazo bikurikira. Ikibazo cya kabiri nyine kwari kuzuminga ngibi, aho unyura uca muri view ukagira gute, ukazuminga ugashyira muri customize ugahindura ugashyiraho size ushaka. Iyo niyo uburyo wakoramo yo kuzuminga. Icyo gisubizo ni icyo cyo hasi pratique yo kwabikose. Tugakomeza iyindi ya gatatu ngicyo ni ugukora iki, ni kumuvinga kukatinga ibiri muri DC 27 ukayishyira 27 ukabishyira muri D28 ukabigira bibiri nabyo muri kubireba hariya ukareba kuri iyi ntuza yawe. Cya kane nacyo uragisomoka cyumva on the fact worksheet kuri iyi ntuza ya worksheet fact kuri sheet ya worksheet ni ya fact enter the number 3.8 muri se D kanga ukayishyiramo ndabwiza ko ikizamini cya Excel wakora kugira ngo ubashe kubona certificate mpuzamahanga. Tugakomeza kuri ikindi kibazo cya gatanu ngo tutandatu uri kuryebeho nacyo kiroroshye wagikora wagikoze. Ikindi cya gatandatu nacyo kiroroshye ni ukubodaringa biriya biri muri radiseri baguhaye location yayo ukayibodaringa. Twebwe tugakomeza icya karindwi, ugomba kwibuka ko iminota yari 45 uyigomba kwikoramo. Urabona hano hejuru ko yagenda bihinduka indi igabanuka, ukashyiraho worksheet delete column ukayitigisi column ukayisiba ko wayisiba muri Excel. Murabizi uko bashobora gukingiga column width cyangwa space ya column ukayihindura ukajya ngibi hano ujya muri format ukahindura hariya. Tukubibereka kugira ngo mujye mumenye ko igisubizo gisubizwa, ikibazo gisubizwa. Ikibazo cya cyenda muri kureba properties zabyo ni iriyo with actual view and actual biba hehe ukashaka muri find n'iki cyose. On budget use the property command to replace or occurrence ni ukukora umusimbuza amagambo agize yanditse riyo ukayisimbuza gutyo. Ni muri finding ugafindinga ukareba ijambo replace wabikorera. Cya cyenda niba mbabwiye ngibi nyine aho twarimo tuberekeraho igisubizo cyacyo. Icya cumi nk'iki nacyo kirimo formule zaho ku Excel ukareba iriya adresse yaho bakubwiye ukaba ariho ubishyira. Cumi na rimwe nacyo kijemo formule muri kukireba nacyo ngikiriya. 12 nacyo ni byinshi birimo amafomire yo kuba ugakoresha adresse yabo baguhaye ukaba ariho kuba. 13 muri kureba ni iki bakweretseho, kweretse ko ugomba gukopiya biri muri nuza muri seri ya B 10 na kangahe ukabishyira kimuza. Ariko twagiye ku yindi sheet hano hasi urabona ko ari draft tugezeho ukayikopiya
hanyuma cumi na kane ikibazo cumi na kane gutandukanya imibare n'ibice imibare itatu itatu kwa kundi tuyitandukanye dukoresheje agavirige cyangwa kama yego cumi na gatanu nacyo ni forme ya addition sum ugateranya aho wakubwiye ukaba ari ubishyira cumi na gatandatu nayo ni formule ya round roundinga imibare y'ibice cumi na karindwi na if condition ni kukireba ngiki niho gikorwa cumi n'umunani iyo kirimo pourcentage formule ya pourcentage ngiriya ukayishyiraho ugahinda fomati batubwiye ngo fomati za pourcentage ziyo ziri muri fomati uzo bita taho mabanza niba ntibeshye nirebye neza ufata iyi korona ya pourcentage on estimated worksheet apply the percentage format to the cell range ukayishyiramo nyuma kuyishyiraho cumi n'icyenda babaza agatahoma ndi kubona ari uguhindura fomati yaho byari biri kukagera muri fomati yita sitayiro ya fomati ya tahoma makumyabiri byari ukwa rayininga ibumoso murayibuka aho tubirebera muri utu tuntu turi hano arayinimenti lefuti cyangwa rayiti ntihariya bode none no gushyiraho imirongo ibiri baturongo tubiri nibyo batwerekaga hano bottom double border gushyiraho uturongo tubiri kuri bottom ya bordire babazaga cumi na makumyabiri na kabiri cyari ikibazo cyo guhitamo muri ziriya zose ukagisoma ukacyumva nyuma kugisoma ukagisubiza compare the cells for six region officer ni iyihe buryo burimo bwa chat iri verticale ni column chat ukaba ari uhitamo ugakomeza cya makumyabiri na gatatu d cluster ukabishyiraho ya chat yawe ngiyi ugahita uyishushanya yari amadata nyine ukasegitinga ugahita uyishushanya makumyabiri na kane cyari cyo kukubwira ngo noneho on the estimated worksheet add legend name kuri ya graphe cyangwa ya diagram bamaze gushushanya ya chat yihihe amazina ukore label labeling kuri colonne zazo makumyabiri na gatanu on the estimated worksheet remove the data label from the chat gukuraho amarebo noneho ukayakuraho yarariho makumyabiri na karindwi ni hehe twakirika kugira ngo tubone help function muri excel ubwo ni kuri hini kuri file niyo twakirika iyo hano kantu kerekana ko ariho twakirika niyo wakirika kugira ngo ikibazo rero cyo guhitamo ahantu kirika ugomba kuba precise neza kugira ngo atari muri aho badizayininze kuri ijambo ntabwo yagwa system yagwa zero ubanza kureba neza aho niyo nakirika koko kwahereba ni ubundi buryo urabona ko n'ubundi format babajemo ikibazo ikindi weya shuruduyu cya makumyabiri n'umunani nayo ni kuri twasubira inyuma ni kuri kano ga fresh anidu nyine anidu turayizi muri excel cyangwa nawe niba utayizi ube tuyimenyeraho cumi na gatatu na makumyabiri n'icyenda nicyo gukoresha function nayo accounting ifata imibare ukakisoma ukacyumva makumyabiri mirongo itatu cyari cyo guhindura marije y'ibumoso ukayishyira kuri za data baduhaye izi ya mubire baho tubikorera mirongo itatu na rimwe ni hano ni ibibazo n'ibisubizo byabyo muri kureba no guhindura deti ugahindura mirongo itatu na gatatu ni cyari cyo gufata ngo ni kuri nacyo umubare w'amakopi atatu ni hariya niho twakongera sayizi tukajya kuri gatatu ubundi tukabona ko imprintinga kopi eshatu excel mirongo itatu na kane niyo twasevinga noneho dokima yacu usevinga excel yawe adukuma wakoreyemo ibi byaha byose wakoze ubisevinga kuri local disk z ifite izina ririya riri muri fomati ya mirongo icyenda na gatandatu ibihumbi bibiri icyenda karindwi kugeza ibihumbi bibiri na gatatu uburyo izo fomati iwe sevazi ni ibingibi bisetinzemo tugasevinga cya mirongo itatu na gatanu ni ubundi bucoyisi uburyo babazemo ubundi butandukanye ni iwe workbook good practice for entering data hari aka ngaka runaka
kanaka gaka kanaka yari ei kuko e ni uzamo amadata neza nako uzamo muri korano kwa yingi ya wabi ariko harimo merging ave yins kandi ari mishina rimwe rimwe riko bakujya mu kwa nuko buryo be icya gisubizwamo icya nyuma na gatandatu nihereri batubwiye mu hariya iyo kugabanya umubare na zero divuze bari namba doesn't exist niyo iriya ereri itanga era message will be spreaded when you enter the free skin umubare kugabanya na zero bitanga iriya div. Murakoze rero murakarama mukomeze gukoresha subscribe kuri Bumenyi ya CCTV twumukwiye ubwandu bitandukanye tumenya iyo ni ikoranabuhanga ritandukanye. Murakoze murakarama mwari kumwe na Francis nk'uko bisanzwe.